Iki se? Ntabwo muzashobokana, aratendeka bya hatari. Wenda ntabwo ari ukubateranya. Ajyani. Tujye kwirira ubuzima. Cyari usigaye wifunze ni Cya gikobwa se bita Aisha cyo hirya. Aisha. Igishiki cya Jago. Aisha kuriya ko uzamushobora, ntabwo uzamushobora uriya. Bwira se man. Aisha afite abagabo benshi cyane. Ye? Buri wese iyo bari uwo ari kumwe nawe wese afiringa nawe, akumva ko ari we akunda wenyine. Rero ni ameze nk'inuza. Nawe ngo ufite amasheti uriya. Uzi ko narinzi uzi uburyo nari kwinjiza mu manege Iyo uza yanjye. kuba umbwiye undi wenda byari kumvikana, ariko uriya we nta muntu utamuzi. Wanatumye imitwe y'abanyafurika. Abaye icyamamare Ubu uriya. tagata afite, uzi amafaranga nari ndi kwizigama ku cyumweru Twari twari tugiye. wasanga umusohokana ukagura n'amanyama n'iki ukamuhereza. Uzi ibintu mujya mukorera. Ubu uri kuyapfirikira ayo mafaranga. Iyo nsabye amavuta, urayagura. yansaba inkweto, yansaba imyenda, Byose none ukagura. si ugusuka umusatsi. Ugahereza, niyo mpamvu niriya misatsi yayiboneje. Nese ujya ubona ko iyo ari mu murima ashyiramo agatambaro, iriya misatsi yose ninjye wayimutejeje imbere. Naho kumena ikijabarezi bingana Ariya kuri. warayahombye. Mbabara, reka. Uri kwambara- Arabyujuje byose. Byose. Arabyujuje. Arabyujuje. Ari ku cyangwa. Ndabizi. None se wagenzurwa n'iki kugeza n'ugahagarara? Ndi kwigendera biraba bisanzwe, nuko ngize mbanza gusuhuza nyine. Ariko hari amakuru nari ngufite, nari ngufitiye ku relation ugiye kuza. Naho icara se cyuyampe we. Amakuru N'amakuru se nagufiteho. ajyanye n'ibiki? Nubwo uriya ari chéri wawe, urumva, ariko nubwo ari chéri wawe, ariko ntabwo muzashobokana. Kubera iki se? Ntabwo muzashobokana, aratendeka bya hatari. Ko? Numvise inkuru mbwiye rero atari inkuru yoroheje, ntuzajye ngo wari ugiye. Nyine ni ukuvuga ngo twagusuhuze. Nkuyu mutima. Reka njye kumureba njye. Uri mwiza wa mana we. Akusuwe chéri wanjye na arya nagendanye telefone we. Oh, nibagiwe kubaye. Ameze bite asa? Ni wa neza kimwanyi bobuma. Amakuru kisi igihumbi. Kabisa pole pole, bino binaendelea pole pole. Nanjye rero ubu rero urabona uburyo nifunze nk'umuntu w'umugenturo nyine wo mwikaritse nk'umujene. Niba ngiye kwatwika nyine nk'umuntu ugiye guhura n'icyana gishasha. Ngiye kureba cya cyana cyagenda ko ku cyumweru cyazamo umwanya wo guserukana nacyo. Ejo bundi hari ahantu nzafata uduceri nk'uduhumbi. Ndamutegereje noneho. Tegereza yanganye kandi nabonye yateguye. Yambaye neza. Ntasi cyane, ariko uko biri nta kwambara se neza ubundi bivuze iki? Apfa kujyana ahantu heza kandi gufata neza. Nase kubera icyo uvuga gutyo, wagira ngo kuvugana nyine y'amagambo. Namagana gute? Kwambara neza ngo nta kintu bivuze. Kwambara neza, ariko buriya hari umuntu wambara uko ashaka. Ntabwo ari ukubateranya, ariko wenda muzi ni ibintu nibonera n'amaso yanjye. Uyu munsi ari kumwe na runaka, ejo ari kumwe Ibyo n'undi. uvuga ejo ari ntabwo kumwe n'undi. nabyizera. Nose ni chéri wanjye uri kuvuga gutyo cyangwa ni Nzakwereka amafoto se? Oya, ntawe ndabikora. Nzakwereka video. Ndabizi ntabwo ibyo bintu yabikora. Siko wabyibagiwe? Hasa naca inyuma. Ataguca inyuma, ariko ubanza ukina asitani abakobwa afite. None se ubundi ibyo bintu uri kuvuga nabyemera? Ntiwababara kuko akundana na Claudine, akundana n'undi mukobwa. Claudine aho hano ruguru kwa Gaspari? N'undi mukobwa ariya witwa Gerardine wahariya hirya gatoya, urumva? None se kaze mbabaza. Kugera hano. Wewe ko dusibisikanye hariya hirya. Ngaho None muri ya mabi yawe ugeze nyine. hano gute? Ngeze hano tuzi nta gahunda twari dufitanye. Kutangiye Nta kumbwira nawe nyine twari dufitanye gahunda ariko. Nawe rero nabimenye, amazi nta nubwo akiri yayandi, ubimenye nta nubwo ngiye nyigukunda, narakwanze. Ese kandi biri kuzira iki? Wajya kwa Claudine se kwa Gaspari ntabwo babyara abakobwa? Sikanze nkubwira kuri uko nyikaraho gaho gutyo. Ndamaze. Weho abagabo bose ba runaka ko iri gusenya ingo z'abandi hano Wamfatanyije mu makaritsiye. n'abanga ariko. Ingo z'abandi hari umunsi utazisenya. Ukize ubu bwo bukubita. Ibaze none ugiye mu basore. Urabuzwa n'iki Urakoze se ahubwo ko ntanabimenya. Reka mbareke muganira. Oya, wiza hano n'umugabo arahari. N'umugabo arahari. Kugenda. Ntahari. Arahari. Ngaho. Arahari. Cyahari. Wewe guma hano ambwira yuko ukundana nanjye. Ninde ubikubwiye? Na biriya bigo byo ujyamye na kode none zawe zose arazifite. Zana ya mafoto, zana ya mafoto tumwereke ari kumwe na Ese ubundi Claudine. bakaze mbabaza. Zana ya mafoto. Amafoto ubundi bwo umaze kumbwira ko akundana nande? Oya, mbwira umaze kumbwira ko akundana nande? Nanjye amaze kumbwira yuko ufite ibigabo byinshi cyane mukundana. Oya. None Nanjye ukwiye ko ufite amafoto Okay, twese rubona bigaragaza. Ayawe yo. Okay. Ayo yo ndayafite. Oya, ntabwo byose sasa ugabanya uburuzi. Ariko phone ntabwo nayigendanye, ntabwo amafoto nagendanye. Ese kaze nkubwibaza ubundi bwo ngewe ibi, okay, wikuri kujya kure ngewe. None se njye umaze kumbwira ngo sumbwe kuko yirirwa ntendeka. None se unamubwiye yuko nanjye nirirwa ntendeka? Uri Ni ukuvuga ngo kumbeshya ubundi- utuma ndirira amarira angana kuriya. Ako kwanza wagicucu, urimo urashaka iki? Oya, mbwira, wagicucu, urimo urashaka kuki? Numva amagambo wambwiye n'uyu nawe ugiye kumubona, urimo urashaka Nta iki? bintu Wagicucu, birenze ariko. Uburone bwa busore nabwo Ubaye urabwirwa. n'inshuti yawe. Sha, nta nshuti ufite pe. Neza, sinjye ubimbwiye. Ibyo numvise byose ni uko nanjye ndi kumva nawe yakubwiye ibindi. Nese ubwo umusore wari ugamije icyo ugiye kuduteranya? Neza, ikibazo ni bwa busore rero bw'ubugegera bwirirwa busebanya abantu. Natwe turakubonye. Apfuye.